Başka bir İngilizce konudan önce bu dinlerden belki o size bence düştüğü bir bağlam bence düştüğü bir bağlam bence İngilizce bir şok sen de şu yazarı bir yayın magambo ye uko abyumva agakora cyangwa agatura Imana imushimisha ariko ntibimenye uwo usaba cyangwa uwo ushaka gushimira akunda nicyo wifashisha niyo mpamvu rero yasengesho isengesho rya zaburi hariyo yifashisha kenshi dushimira Imana yaturengeze mu bihe bitari byoroshye ariko nyagasani yakomeje kutuba hafi za kiliziya zadufunze zigenda zifungurwa amasakaramentu twashoboraga gutanga kugenda tuyatanga aha ngaha turakuzize cyane abasasiriti senyeri ndetse n'iyabishyura kisiko nanjye bimwe mu ibyanjye gushimira abasasiritatanye kugira ngo abakristu bashobore kubona misa bashobore kubona amasakaramentu guhaguruka igihe badashobora kuza mu kiliziya bakabageraho mu rugo n'ikintu basigira cyane kandi cyatumye abakristu bakomeza kumva ku kiliziya bari kumwe bitaho nubwo za kiliziya bahuriragamo zari zifunze ariko kimwe mu bintu nyir'ubutungane papa atwigisha ahora adusaba mu butumwa ni uguhanga udushya kreativiti no guhanga udushya atuha urugero rwa bariya bagabo bari bafite umurwayi kugera kuri Yesu ntibyari byoroshye n'umuntu w'imbaraga kugira ngo ahatane agere kuri Yesu ntabwo byamworoheraga kubera yuko yabaga ashagawe n'abantu ari byo nk'umunyantege nke akavuga ati yewe nibwo nakora ku gishura cye nkaturuka inyuma wenda nkakora ku gishura cye birabimpagije
abo bagabo rero bo bari bahetse umurwayi wabo Yesu ari mu nzu aho inzu yari ipakiye bamuteze amatwi baravuga bati uyu murwayi wacu tumugeza kuri Yesu arake aramutse ariko sibamugeza muri aba bantu n'uwahatana wenyine ntiyamugeraho twebwe duhetse umurwayi w'ingobyi bakora igikorwa cya bavuga ko ari cya gisazi bakora agashya kugira ngo baramire ubuzima bw'umuvandimwe burira inzu basambura igisenge baravuga bati turaho tuzayisana nyirayo nashaka tuzamukubira n'inshuro zingahe imwishyure ariko turamirwa umurwayi wacu Yesu abona abamanuye atangazwa no kwemera kwabo bose batangazwa n'icyo gikorwa n'ako gashya bakoze umurwayi wabo agera kuri Yesu n'ako no gihe zose zifunze guhanga no gushaka uburyo bushya bwo gukora ntibibashimira rero basaserdoti ko mwakomeje aba gukoresha inganda kugira ngo mure n'abakristu mure n'urubyiruko kujya gusura ingo ubwo kurundi kugira ngo muhumurize abakristu kandi mubagezeho ubutumwa mubafasha mukabubaka ndashimira rero n'abiyegereye imana ubwitange bwanyu cyane cyane mu burezi bwaza kugarukaho mu buvuzi mu kwita ku buzima covid yakweretse agaciro k'ubuzima ko tugomba gufatanya mu kwita ku buzima ariyo mpano y'ibanze ihatse izindi zose imana yaduhaye mu kwita ku bakene mu muyogezabutumwa no muhamya mutanga ufata bw'urukundo ukora kugira ngo mbashimire namwe rero bakristu kugira ngo mbashimire cyane uko mwabaye hafi uko mwabaye hafi sasaduti igihe twari muri mu rugo mukavuga muti ariko abasaseduti bacu babayeho hafi twebwe ko turi mu kwirwanaho tureba uko twabaho muri iki cyorezo abasaseduti bacu bo babaye hasi akaba rero kandi twasabwa gukomeza diyoseze ya Kibungo abakirisitu ndagira ngo muri ako kanya mbonereho n'abashinzwe kuko ibyo twashoboye gukora ubu ngubu kubera ubwitange n'amaboko yabo ubwitange n'amaboko yabo ari byo byadufashije mu bintu bikomeye Thank you.
bashimisha bashobora no kwihesha agaciro mu mpano bafite bakazikoresha neza. Abana nabo ntabwo basigaye, abana nabo ntabwo basigaye. Turashimira Imana rero abana bose Imana yaduhaye muri uyu mwaka, ingo zacu, ingo nshya zubatswe muri iki gihe. Ingo ntabwo zorohewe, cyane cyane abato bashyingirwa bikorwa mu buryo butisanzuye nka mbere, ariko kwihangana kwabo mukibanda ku isakaramentu kuko ari ryo rikuru ry'iminsi mikuru n'ubusabane ritagishoboka, ntibibace intege mu kubaka urugo, ukomereze aho ngaho. Gushimira Imana ingo nshya twungutse muri nubwo ari mu gihe gikomeye, ntabwo mbigarukaho cyane. Abiyeguye Imana twungutse, insengero resite yanguze n'abasaserdoti turashya twungutse, tunasabira abatabarutse nyagasenyi ngo bahiruko bidashira. Muri rusange rero nkabashima ubutumwa bwakozwe, nabashimira ubutumwa bwakozwe. Hari ibyo Musenyeri Oreste yavuzeho nimba nabashimira by'umwihariko buriya busugire bw'ingo, ubusugire bw'ingo bwubaka umuryango, bwubaka umuryango. Twamaze igihe abandi batatwumva, ariko turashimira Imana n'ubuyobozi bwa leta butangiye kutwumva ku buryo muri Caritas ubu hari umushinga dufite ubufatanye na Minisante n'umuryango nterankunga w'Ababiligi bavuga bati ariko ubusugire bw'ingo reka tubatere inkunga turebe imbuto dutangiye rero batangiye kutwumva, cyane cyane ko bwubaka umuryango, bugatuma umuryango abashakanye bashobora kuganira bakaba ituze n'ubufatanye mu rugo. Tukanishimira rero Kongrega Sitike yashoboye yadufashije kongera kuzirikana ku bukungu n'umurage ukomeye dufite mu isakaramentu ry'ukarisitiya, twubaka zibeshejweho n'ukarisitiya. Tunakomeze rero no mu rugendo rwa sinode, turushaho kubungabunga ndetse no kubyaza umusaruro ubutumwa. Mu gusoza rero ndagira ngo nkomoze ku butumwa nyir'ubutungane Papa yatugeneye mu ntangiriro z'uyu mwaka, umunsi mpuzamahanga wo gusaba amahoro ku isi. Agaruka ku ngingo ikomeye y'uburezi, ingingo ikomeye y'uburezi. Abanyaziya baravuga ngo iyo umuntu ashaka kubaka ntabwo ahera hejuru, ntabwo wajya kubaka inzu utangiye gutondekanya amatafari uhereye hejuru mu kirere. Iyo ushaka kubaka uhera hasi umusingi, ugatondekanya amatafari n'amabuye. No mu kubaka amahoro rero tugomba guhera hasi. Kuba Yesu Kristo yari yaduhaye urugero, yigize umuntu ahereye hasi kuva ku mwana uri mu nda ya nyina kugera kuri Noheli kuvuka no kubyibuka. Uburezi rero kugira ngo dutegure ejo hazaza heza, kugira ngo dutegure amahoro y'ejo, twita ku burezi. Muri iki gihe
ari kiliziya ari na leta uburezi ni ikintu kituri ku mutima nyir'ubutungane papa Francisco yasabye ko duhagurukira uburezi mu ngingo ndwi aherutse gutanga bijyanye n'uburezi asaba ko uburezi buba uburezi bwubaka umuntu umuntu akaba ari we mutima n'ishingiro ry'uburezi atari ibyuma cyangwa ikoranabuhanga ahubwo umuntu ntaba ari mu guhereza cyangwa ariho serivisi y'ikoranabuhanga n'ubukungu ahubwo ikoranabuhanga n'ubukungu bikaba biri mu guseriva umuntu tukaba rero no muri iki gihe twishimira n'ubufatanye na leta ko tugenda tubona amashuri kandi dusabwa gutanga umusanzu wacu kugira ngo twubake kiliziya n'igihugu cy'ejo by'amahoro kugira ngo rero nongere ndashimire kandi mbifurize mwese umwaka mushya muhire abasaserdoti abiyeguriye imana abakristu urubyiruko abana mwese muzagire umwaka mushya muhire nyagasani abaherekeze n'umugisha we n'amahoro ye kandi dukomeze twakire ingoma y'imana yogere iwacu ingoma y'amahoro ibyishimo urukundo n'imvano. Gracias.